Ku ya makumyabiri mutarama 2021 nibwo inzu y'umweru iri i Washington icumbikira umukuru w'igihugu cya Leta Zunze za Amerika White House yakiriye umukodesha mushya uzayimaramo imyaka 4 cyangwa se 8 naramuka atorewe indi manda ya kabiri ni Joe Biden. Uyu munsi ariko ni nabwo iyi nzu yakiriye amatungo mashya yaje kongera kwibutsa iyi nzu ko yari imaze imyaka 100 icumbikira utunyamaswa tw'ubwoko butandukanye twagiye dusimburana uko imyaka yagiye isimburwa n'indi n'ingoma zigasimburana. Imbwa zo mu bwoko bwa German Shepherd, Champ na Major zaje ziherekeje shebuja Joe Biden muri White House zitangira kuhisanzura nk'uko zahoze zisanzura mu rugo rwa Biden muri Delaware. Izi mbwa zije muri inzu yera cyangwa se Maison Blanche nyuma y'imyaka 4 nta mbwa ziba muri White House, dore ko umwe mu yindi myihariko ya Donald Trump ari uko ngo yabaye umuperezida wa mbere nyuma y'imyaka 100 waje kuba muri White House adafite imbwa cyangwa se injangwe. Yavugaga ko nta mbwa ikwiriye kuba muri White House. Ushobora kubyumva ku buryo bworoshye ko imbwa zo muri White House nazo ziba ari inyabigwi kuko ntaho zahurira n'imbwa zisanzwe. Izi mbwa za Joe Biden, Champ na Major ni zimwe mu mbwa zifite abafana benshi kuri ubu muri Leta Zunze za Amerika, dore ko ngo banazikoreye amapaje ku mbuga nkoranyambaga. Kuri Twitter, paje y'izi mbwa ifite ibihumbi bitari bikeya by'abazikurikira. Ku cyumweru cyakurikiye irahira rya Joe Biden, White House yafotoye izi mbwa ebyiri, Champ na Major, maze yandika hiti. Champ yishimiye uburiri bw'imbwa bwayo bushyashya ndetse n'aho yotera. Na Major ngo yatangiye kwishimira kwirukanka mu busitani bwa White House. Muri iki kiganiro ngiye kugaruka ku mbwa z'inyabigwi zagize amahirwe yo kwitwa First Dogs cyangwa se imbwa nkuru mu gihugu, no kuvuga imbwa z'umukuru w'igihugu muri Leta Zunze za Amerika. Cyangwa se ntiwari unabizi ko habaho First Dogs nk'uko habaho First Family. Ndagaruka kuri Champ na Major. Izi mbwa za Joe Biden zizwi ku bushobozi bwo gutabara mu gihe cy'ibyago, zombi zikaba imbwa za mbere muri Amerika First Dogs kuri ubu ngubu. Naragaruka ku zindi mbwa zibukwa ko zanyuze muri iyi White House na bashebuja bazizanyemo. Benshi bibaza niba imbwa nazo iyo ziri muri White House ziba zibizi ko ziri ahantu hamwe mu hakomeye kurusha ahandi ku isi. Nitwa Trésor Pierre Chanel, baha ikaze nk'ibisanzwe. Joe Biden, perezida wa Leta Zunze za Amerika wa 46, yaciririye imbwa ye yitwa Champ yo mu bwoko bwa German Shepherd ikiri akabwana muri 2008, ubwo yari amaze gutorerwa kuba vice perezida wa Leta Zunze za Amerika ku ngoma ya Barack Obama. Icyo gihe umugore we Jill Biden yari yaramusezeranyije kuzamuha inyamaswa bazajya bagendana pet namara gutorwa, ndetse ngo yakundaga kumanika amafoto y'utubwana twinshi ku ntebe yabaga yitegeye cyangwa se iri imbere y'iyo Joe Biden yicaragaho mu ndege yagendagamo mu bihe byo kwiyamamaza muri 2008 nk'uko ikinyamakuru Politico kibitangaza. Imbwa Biden yahisemo yayise izina rya Champ ngo rifite ubusobanuro mu buzima bwe, kuko mu mbwirwaruhame ye ubwo yiyamamazaga muri 2008 yagarutse ku buryo papa we ngo yamubwiraga ati wa mwana we buri gihe nuzajyugwa hasi ujye wibuka ko uri Champ cyangwa se umutsinzi maze uhaguruke bwangu. Ngiyo niyo mpamvu yise imbwa ye Champ nyuma yo gutsinda. Imbwa ye yindi yitwa Major niyo ntoya ugereranyije na Champ, kuko ngo bayiciririye muri 2018 bayikuye mu marerero y'imbwa yo muri Delaware. Zombi ndavuga Champ na Major ubu ziba muri White House na ma First Dogs cyangwa se imbwa zikuri izindi muri Leta Zunze za Amerika nyuma yaho Champ ngo yigeze no kuba mu yindi nzu yegereye White House, inzu igenerwa kubamo Vice Perezida. Byumvikana ko agace ka Washington iyi mbwa isa naho ikaze cyane. Izindi mbwa zamamaye muri White House ni zitwa Bo na Sunny. Izi zombi zari imbwa zo mu bwoko bwa Water Dogs. Ni ubwoko bukomoka muri Portugal, bukaba bugira ubwoya bwinshi bw'ikaraze nka perike. Izi zatuye muri White House kuri manda ya Obama. Muri 2008 ubwo byatangazwaga ko umugabo wirabura bwa mbere mu mateka ya Amerika agiye kuyobora iki gihugu cy'igihangage,
Obama yahise abwira abakobwa be Sasha na Maya ngo mwatsindiye akabwana gashya mugomba kwinjirana muri White House. Ako kabwana gatoya kabo katanzwe nk'impano ku bana ba Obama yariturutse kuri Senator Ted Kennedy wakoherereje uyu muryango wa Obama muri 2009 mu gihe Sunny we yaje kuza muri White House nyuma muri 2013 azasanga bo zibibyiri muri White House zose zihuje ubwoko. Izimbwa zombi yaba bo ifite mu gatuza h'umweru na Sunny y'umukara hose zaramamaye cyane muri Leta Zunze z'Amerika dore ko uretse ngo gutemberana n'umuryango wa Obama ngo zagiye zinakoreshwa mu kazi ka leta ndetse ngo abashyitsi ba Obama benshi bageraga muri White House bashakaga kuzifotorezaho. Izimbwa ngo zakorerwaga gahunda y'ukwezi aho abazifuzaga mu birori cyangwa se muri gahunda za leta babanzaga kubibwira Michelle Obama akemeza iyo gahunda muri memo yanditse hakiri kare. Mbega kwifuza kuzibona bitarasabwe mbere cyangwa se bitarateguwe ngo ntibyakundaga. Mbere ya Obama iyi nzu y'umweru White House yari icumbikiye undi mugabo witwa George W. Bush. Uyu mugabo nawe yari afite imbwa yakundaga cyane yitwaga Miss Bizzle ndetse n'iyitwaga Bernie. Izo mbwa zombi yabanye nazo muri White House. Inshuro imwe urubuga rwa White House rwashyize hanze amashusho yazo bavuga ko zifuriza Abanyamerika noheri nziza. Bari banditseho ngo "A very Bizzle Christmas and Bernie come." Bush yatangaje ko ngo Miss Bizzle na Bernie zombi ngo zari mu bwoko bwa Scottish Terrier ngo zari isoko y'ibyishimo bye no mu bihe by'ibyago kandi ngo yakundaga gutemberana nazo hanze ya White House. Izindi nyamaswa zamamaye cyane zabanye muri White House ni zitwaga Buddy na Sox. Buddy yari imbwa yo mu bwoko bwa Labrador zimwe mu mbwa zitinyitse kubera amahane yazo ikaba yarasaga na shokora. Clinton yaciririye iyi mbwa ngo babane muri White House ubwo yari Perezida wa Leta Zunze z'Amerika ariko iyi yanabanaga n'injangwe yitwaga Sox. Izi nyamaswa zombi ngo hari ubwo zarwanaga abajepe cyangwa se abandi bakozi bo muri White House bakihutira kuzikiza kugira ngo iyi Labrador yitwaga Buddy itica ka Sox kagapusi kagiraga amahane ngo menshi cyane maze New York Times igakunda kubyandikaho isa nisetsa abasomyi bayo igashyiraho amagambo yerekana ko izi nyamaswa zombi zitakundanaga habe namba bazitaga umuryango w'abanzi b'ibihe byose nemesis. Bill Clinton yigeze kubwira abanyamakuru mu mwaka w'ibihumbi bibiri ko iyo irari Clinton yabaga adahari ngo hari ubwo Buddy yambwa ye ngo yajyaga kumuraza. Yagize ati "Ni inshuti yanjye nziza cyane." Irari Clinton nawe yanasohoye igitabo yanditse kuri izi nyamaswa zombi Pets yacyise Dear Sox, Dear Buddy. Muri iki gitabo yashyizemo utubaruwa abana bamwandikiraga bamubwira uko bamerewe mu rugo nazo bakazivugaho ndetse akanagaruka ku mahane n'urwango iyi mbwa yagiranaga n'iyi njangwe yitwaga Sox kimwe n'utundi tumenyero twazo. Indi mbwa ivugwa cyane ni yitwa Yuki. Iyi nayo yari imbwa yabaye muri White House izanwemo na Perezida Lyndon Johnson ikaba yari yo mu bwoko bwa Terrier ivanze. Ikaba imbwa uyu mu Perezida Lyndon Johnson yakundaga kurusha izindi yaratunze n'impamvu ariyo yajyanye muri White House. Urubuga ruvuga ku makuru y'inyamaswa zatunzwe n'abaperezida muri White House rwatangaje ko iyo mbwa yitwaga Yuki ngo yari yaratoraguwe n'umukobwa wa perezida witwaga Lucy wayitoraguye ikirakabwana izerera kuri sitasiyo ya essence yo muri Texas leta perezida Lyndon yakomokagaho maze akajyara mu rugo birangira we na papa we bagakunze cyane. Lucy yaje no gutanga iyi mbwa nk'impano ayihase ku munsi we w'amavuko mu mwaka wakurikiyeho mu 1967 dore ko yari yarayitoraguye mu 1966. Aba bombi ndavuga Perezida Lyndon n'imbwa ye Yuki ngo basangiye byinshi dore ko iyi mbwa ngo yanayijyanaga mu nama ya kabinet ndetse ngo iyo byabaga ngombwa bajyanaga nayo koga muri pisine.
Indi mbwa igarukwaho cyane ni inzu ndangamurage igaruka ku nyamaswa zatunzwe n'abaperezida muri White House ni yitwa Fara. Franklin Roosevelt nawe ni umwe mu baperezida bazanye imbwa muri White House ikamamara. Iyi nayo yari yo mu bwoko bwa Scottish Terrier. Imbwa z'ubwoya bwinshi ariko burambuye butandukanye n'ubwa za zindi za Water Dogs za Obama zikomoka muri Portugal zo ziba zifite ubwoya bwinshi ariko bwizingazinze. Iyo mbwa ya Franklin Roosevelt niyo yitwaga Fara. Iyi Fara ngo yari impano ya Roosevelt yahawe na mubyara we mu 1940 maze ahita ayita Mille the Outlaw of Fara Hill. Biturutse ngo ku mukurambere wabo witwaga atyo w'umunya Ecosse ari naho izo mbwa za Scottish Terrier zikomoka. Iyi mbwa Fara ngo yabaye imbwa yari yubashywe cyane muri Leta Zunze za Amerika kubera ko muri White House bari barahawe inshingano zihoraho ko ku mafunguro ya mu gitondo ya Perezida Franklin Roosevelt buri munsi hagombaga gushyirwaho igufwa rigenewe iyi mbwa Fara. Ikindi nuko Fara ngo yari ifite umunyamabanga wihariye wabaga ashinzwe kumenyesha Roosevelt ibyifuzo bya Fara nk'uko inzu ndangamurage yita ku byaranze ubu perezida bwa Roosevelt yabitangaje. Ngo uyu Roosevelt yigeze no kwifotoza afite umutsima cyangwa se cake yo kwizihiza amavuko ya Fara imbwa ye. Mu 1942 iyi mbwa Fara yakoze igikorwa cyo gutanga ibipupe muri gahunda yo gukusanya ibikoresho bikozwe muri kawucu ngo bizafashe mu kwitegura intambara cyane ko intambara ya kabiri y'isi yatutumbaga. Iyi mbwa yakozweho filme ndetse n'abatembera muri Washington DC iyo bageze ahitwa Franklin Delano Roosevelt Memorial bahabona iyi mbwa mu kibumbano cyayo cyashyizwe iruhande rw'ikibumbano cya shebuja Roosevelt. Watekereza ko imbwa n'injangwe arizo nyamaswa zonyine zagiye ziba muri White House nk'ama pets, ariko hagiye habamo n'izindi nyamaswa zitari imbwa n'injangwe, pets z'abaperezida cyangwa se animaux de compagnie, utu dusimba tworora mu rugo tutagamije kuturya. Hari ubwo hazagamo inyoni, imbwa, ipusi cyangwa se n'ifarashi, zimwe ngufi bita ponies. Macaroni yari bene izi farashi ngufiya yari impano y'umukobwa wa John Fitzgerald Kennedy witwaga Carolina yari yarahawe na Lyndon Johnson wa mu perezida wayoboye Leta Zunze za Amerika. Iyi farashi ntoya ngo yakundaga kwibera muri Virginia ariko ngo yazaga cyane muri White House kuko benshi bayibonaga itembera mu busitani bwa White House. Inzu ndangamurage yahariwe iby'inyamaswa zatunzwe n'abaperezida yatangaje ko ubwo Jackie Kennedy umufasha wa Kennedy yatemberezaga umushyitsi ukomeye wari umufasha w'umwami w'abami wa Iran witwaga Fara Pahlavi ngo Macaroni ya farashi ngufiya yatesheje umutwe uyu mushyitsi ukomeye cyane ishaka kurya ku ndabo zo mu bwoko bwa daffodils uyu mushyitsi yari afite mu ntoki. Icyo gihe byasekeje abantu, ariko nanone kimwe n'izindi nyamaswa nyinshi zabaga muri White House ngo icyo gihe yaramamaye ku buryo nyuma yaho yaje kugenda yakira inyandiko yandikirwaga n'abafana ndetse yanasohotse ku gifuniko cy'ibitangazamakuru bikomeye nk'igifuniko gihambaye cya Life Magazine, kimwe mu binyamakuru bikomeye cyane muri Leta Zunze za Amerika. Ngizi mbwa n'izindi nyamaswa zabaye muri White House zitwa inyamaswa zihagarariye izindi muri Amerika yose, first pets cyangwa se first dogs, first cats ndetse na first ponies. Wumvise ko burya no mu mbwa haba harimo imbwa nkuru. Nitwa Tresor Pierre Chanel, wakoze kudukurikira.